Kurikira ikiganiro Ntibisanzwe cya Mr Sam kuri Mukire Entertainment, aho turebera hamwe inkuru zidasanzwe ziba zivugwa hirya no hino ku isi. Yes, reka mbashimire kandi baha n'ikaze mu nkuru zidasanzwe ziba zigezweho hano kuri Mukire Entertainment. Uyu munsi reka tunyarukire mu gihugu cya Uganda, aho bivugwa ko umwana w'imyaka 2 yamizwe n'imvubu ikaza kumuruka akiri muzima. Nabaha ikaze, ngenedwa Mr Sam. Ni ibintu byemezwa neza ko byabayeho, aho umwana w'imyaka 2 yarokotse urupfu mu buryo bw'igitangaza kandi mu buryo budasanzwe hano mu gihugu cya Uganda. Uwo mwana bamwitaga Paul Iga cyangwa se Paul Iga, mu by'ukuri niyo mazina ye asanzwe afite. Uyu mwana rero ubwo yakiniraga ku ruhande rw'inzu yabo aho baturiye ikiyaga cya Lake Edward cyangwa se ikiyaga cya Edward, umwana ubwo yakiniraga aho ngaho hafi n'iwabo nibwo imvubu yamwatatse ndetse iza kumumira ihereye ku mutwe. Ariko umuturanyi wari aho ngaho wabiboneye hafi yaje asanganira iyo mvubu ndetse aza ayitera amabuye menshi cyane, imvubu iza kugeraho iruka uwo mwana akiri muzima. Polisi yatangaje ko ibyo ari ubwa mbere byari bibaye, kuko abaturage baturiye ikiyaga cya Edward ngo ntabwo ari ibintu bari bakunze kubonaho cyane. Ariko mu by'ukuri ibi ngo byaje kuba ku manywa y'ihangu. Iyo mvubu ngo yaje kuruka uwo mwana ndetse bamwihutana kwa muganga, bamupimye basanga umwana ni muzima ndetse akaba akiri muzima ameze neza cyane. Ni mu buryo bw'igitangaza, kuko iyi mvubu nubwo imvubu zidafatwa nk'inyamaswa z'inkazi zikomeye cyane zo mu mazi, ariko imvubu nazo ngo bizwi neza ko zica abantu benshi cyane barenga 500 buri mwaka muri icyo kiyaga cya Lake Edward hano mu gihugu cya Uganda. Ndetse abayobozi b'ako gace batangaje ko ibyo ari ubwa mbere byari bibaye ko imvubu yasohotse mu kiyaga cya Edward ikaza kwibasira umwana muri ubwo buryo. Izi ni inkuru rero ziba zikomeje kuvugwa zicacacara hirya no hino, nanjye nkaba nazibateguriye kugira ngo mujye mukomeza nyine mumenya n'inkuru z'utuntu tudasanzwe tuba twagiye tuba hirya no hino ku isi, nanjye nkatubategurira hano kuri Mukire Entertainment. Niyo mpamvu niba utarakora subscribe, uyu ni umwanya wo kuba wakora subscribe ugakanda like ukaduha n'igitekerezo muri comment. Uyu mwana rero yaje kurokoka iyi mvubu Paul Iga, bivuga ko akiriho ameze neza cyane, ndetse n'umuturage wayiboneye hafi akaza kuba yayimukiza nawe ameze neza nyine. Iyi nyamaswa yahise imuruka basanga umwana ni muzima ameze neza, ni muryerye.